Nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza mwebwe mwese inshuti za Verite TV tubana umunsi kuwundi ndetse ugenda uwikandira subscribe kugira dukomeze tubane ndetse ujyugerwaho n'umuzingo w'amakuru tugenda tukugezaho buri munsi amakuru ya mu gitondo aya saa sita y'igicamunsi ndetse n'aya nimugoroba byose ubikura hano kuri Verite TV uwo ni wo muvuno wacu utwaciye company yerekana amashusho cyangwa se company yituma naho niko nayita nayo ni company ya Azam mu nzira zo kugaruka kwerekana shampiyona y'u Rwanda naho televiziyo Rwanda binyuze muri Magic Sport TV ibiganiro biri kugenda bigana ahabinyuma yuko imyaka ibiri bari barasinyanye n'ishiramwe ry'umupira w'amaguru hano mu Rwanda irangiye berekana shampiyona umupira w'amaguru hano mu gihugu cy'u Rwanda nyemerera tuze kwinjirana muri ekipe ya Hotspur turebere hamwe amakuru arimo aravugwa witwa Abedi Bigirimana ibyo bimeze bite nanone zimwe mu ntwaro byavugwaga ko zigomba kumanuka muri ekipe ya Hotspur zitegerejwe ni izihe ndakubwira amazina atatu hagomba kuvamo intwaro iza muri ekipe ya Hotspur ndaza kuko updatingamo intwaro itatu yego buri ntwaro turi buze kuyikoraho mu makuru yacu ari buze gukurikira iyi ngiyi icyo usabwa nuko na subscribe ndetse n'ukamenyetso k'inzogera kugira ngo utajya ucikwa n'amakuru meza nk'aya ngaya tugenda tukugezaho ariko yemerera ku updatinge ibi ngibi ndako updatinga amazina atatu aremereye umunyazambia umukongomani ndetse n'umusore ukomoka hariya mu gihugu cya Kameruni ndaje mbako updatinga amazina atatu yose araremereye gusa uyu munyazambia ejo twamugarutseho ni Kelvin Mubanga Kabamba reka we mubabwire rwose ni nawe bihabwa amahirwe menshi munyemerere n'ayandi mazina abiri nze kubanya kwa updatinga nkubwire ngo bimeze bite nyuma yuko ekipe ya Hotspur Abedi Bigirimana bitangiye kwanga ubu ngubu ibiganiro bikaba bigeze kure na ekipe ya Police Football Club kandi Abedi Bigirimana yazanye n'umuyobozi wa ekipe ya Kiyovu Sport ibi byose twabigarutseho mu nkuru ya mu gitondo ariko nyemerera kuviri muzini muzigo gusa ikingenzi wamenya yuko Hotspur igomba kumanura indi ntwaro yo gusimbura Abedi Bigirimana icyo na kwa updatingaho nanone naherekare mbabwira ngo azamu ibyayo bimeze bite nyemerera ngo uhereze ubwino kuri iyi diru ya azamu ese BC ya ekipe ya Hotspur igeze hehe nyemerera byose nze kuba nkuvira imuzini muzingo kubwuko tugiye kubigarukaho cya gice cya update tuba kiba kiri mu nkuru hagati ntacyo ndi bwa updating ahuko ndaza kubabwira kuri iyi ekipe yanyu ya Hotspur yonyine reka mbanze mpere kuri azamu Azamu ni kompanyi iri mu gihugu cya Tanzania yerekana amashusho ndetse ifite n'uruganda rukora ibinyobwa bigiye bitandukanye ndetse n'ibiribwa by'umwihariko ibikomoka mu ngano ndetse n'amafarini muri rusange iyi kompanyi rero irimo kuganira n'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru hano mu Rwanda kugira ngo barebe ko Azamu yagaruka kwerekana shampiyona y'u Rwanda nyuma yuko shampiyona y'u Rwanda yari imaranye iminsi ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru Rwanda Broadcasting Agency cyangwa se RBA nabo berekana iyi shampiyona gusa abantu benshi bakomeje kugenda binubira uburyo babonamo iyi mikino gusa ubwo iyi mikino yaba isubiye kuri Azamu ese Azamu irimo gutanga ibihe byavuzwe ko Azamu irimo kugenda itanga miliyoni zigera kuri 800 z'amafaranga y'u Rwanda ku mwaka mu gihe kingana n'imyaka itatu Ferwafayo ikifuza ko izi miliyoni ubyibuze wenda yazitanga mu gihe kingana n'imyaka ebyiri ubundi Azamu igasubirana isoko ryo kwerekana shampiyona y'u Rwanda nibyo byakomeje kugenda bivugwa gusa si televiziyo gusa ya Azamu ahuko hari nandi mateleviziyo menshi gusa ayagarutsweho ni Azamu bivuga ko rwose shampiyona y'u Rwanda yabisubiye kuba international kuko televiziyo Rwanda ntabwo ari international ariko Azamu ni international shampiyona y'u Rwanda yagera kure ndetse n'abanyarwanda bakongera kwigaragaza dore ko duheruka kubona abanyarwanda benshi berekeza hanze y'u Rwanda ubwo Azamu yerekanaga shampiyona y'u Rwanda ikindi nanone Radio Rwanda bivugwa ko ni radio izajya yogeza shampiyona y'u Rwanda igiye kuzaba imwe
igiye kuzaba imwe igatsindira iri soko niyo makuru ahari niyo makuru ahari rwose ni radio imwe rukumbi izajya iyogeza cyangwa se izajya yumvikanisha iyi mikino ya championa niko birimo biravugwa ni birimo biravugwa noneho ngo andi ma radio akazajya agenda gura ama shift kuri iyi radio izaba yaratsindiye isoko ryo kwerekana imikino ya championa y'u Rwanda 2023-2024 ayo niyo makuru aba akomeza kugenda avugwa nanone ibya Abedi Bigirimana we amakuru hari arimo aramwerekeza muri equipe y'igipolisi cy'u Rwanda ne equipe ya Police Football Club hamwe na mugenzi we Jibrin andi makuru ahari cyangwa se ibyo naba updatinga ndakubwira ko nkuko nabikubyiye mu ngingo z'ingenzi ndakubwira amazina atatu agomba kuza muri equipe ya Hotspur ariko ndabanza nkubwire ko uwitwa Eritier Luvumbu nzinga president wa equipe ya Hotspur ku munsi wejo yamugarutseho ni mu kiganiro yagiranye n'abanyamakuru ba Radio Rwanda avuga ko ni yifuzwa n'umutoza ngo uyu Eritier Luvumbu nzinga azagarurwa muri equipe ya Hotspur bigendanye na Nyonzi mu Olivier Sefu yamaze kwerekanwa nk'umukinyi biri official wa equipe ya Kevin Sport ese muhire Kevin runi bimeze bite muhire Kevin runi we ibyo kuza muri Hotspur mu byibagirwe kuko ntadiruye ihari wenda uwo bishoboka kuba yazani uyu Eritier Luvumbu nzinga nyemerera pite nk'updatinga yamazina atatu ubundi twisoreze nge kubashakira andi makuru rwose Veritative TV ntago tugomba kubicisha irungu umukinyi ndaza guheraho ni umukongomani bamwita Emomo Edingoyi yavuze tariki 13 nzeri umwaka w'1993 afite imyaka 29 y'amavuko apima afite metero 1 na santimetero 85 akina tahizamu ariko aciye ku ruhande uyu Emomo Edingoyi yakiniye amakipe menshi akomeye harimo US Monastiri de Semotema Pembe Vita Krebe Eritihad yari mu gihugu cya Ethiopia ubu ngubu niho yabari izwaga iryo niryo zina birimo kuvugwa ko rwose rishobora gusimbura uyu Abedi Bigirimana uyu Emomo Edingoye we ubwo equipe ya Sport yashakaga Jonathan Ifunga Ifaso banabanje kugirana ibiganiro undi mukinyi ni Kelvin Mubanga Kapamba nui umunyazambia nawe yagiranye ibiganiro na equipe ya Hotspur mu minsi yasize ariko ntibyaza kugenda neza yakiniraga yakiniraga equipe ya Zensho United ni umumediateri ukina imbere gatoya rwose yakiniraga amakipe agiye atandukanye nk'itwa Frederic Murambia ndetse akinira nitwa Moyera akinira iyitwa Moreya Ribamba uyu mukinyi aremereye cyane ubwo bari mu mikino ya Kosa 2020 yahawe igihembo cy'umukinyi witwaye neza uyu bamwita Kelvin Mubanga Cup Pamba ni umunyazambia rwose murabyibuka ubwo iyi equipe yakiniye equipe y'igihugu ya Namibia muramwibuka ubwo equipe y'igihugu ya Namibia yatsindaga igitego kimwe ikipe ya Zambia aprito ibyo ekipe ya Namibia kubitwaga igitego kimwe na ekipe ya Zambia uyu musore Kelvin Mubanga Kapamba yari ari mu kibuga yarari mu kibuga rwose irindi zina nawe yitwa Kelvin Ebene ni umunyakamerun yarari mu mikino ya BNB International muri ya mikino yo guselectiona cyangwa se yo kwigaragazamo kwa bakinyi bagiye batandukanye hanyuma amakipe akabagorera igeri yateguwe na BNB na BNB umukinyi rwose yabengutswe na equipe Hotspur ndetse president wa Hotspur wa Yezu Jean-François Regis yaje kwirebera uyu musore ubwo bari ku Kigali Pro Stadium ndetse uyu musore yanatsinze igitego nimba nibuka neza uyu mukina we arimo aravugwa abo nibo bamazina atatu arimo aravugwa muri equipe ya Hotspur munyemerere duse nkabagana ku musozo iyi Verite TV urakomeza kubana natwe ndahamya ntashidikanya ko umunsi wawe urakomeza kugenda neza rwose urakomeza kugenda neza n'ukomeza kwibanira na Verite TV mu makuru meza tugenda tubagezaho mu buryo nk'ubu ngubu reka mushimire twabanye rero amahoro n'imigisha by'Imana bikomeze